porte à la connaissance de l'opinion nationale et internationale qu'une tentative de coup d'État a été étouffée dans l'œuf par les forces de défense et de sécurité. Cette tentative a impliqué des étrangers et des Congolais. Ces étrangers congolais ont été mis hors d'état de nuire, leurs chefs y compris. Les forces armées de la République démocratique du Congo demandent à la population de vaquer librement et tranquillement à ses occupations. Les forces de défense et de sécurité ont la parfaite maîtrise de la situation. Nous y reviendrons avec force détail et images à l'appui. Oya ariko ndabona batangiye kubica. Mwabibonye? Oya. Mama, ese mubaye? Babishe na wawe ndi wari kuvuga papa Godfather bamwishe. Bamaze kubica hari uyu nguyu witwa Chris, hari witwa Christian Christian Maranga niwe wa Christian Maranga. Waturutse muri America. Ufite nationalité America ya. Batangiye reka twumve Kerine waduhereze update. Batangiye kubica. Nyamara bya We are confused now. Ngaho reka twumve komeza. Ndabaramukije nanje gusa iyi situation iri hariya iteye ubwoba nkuko abandi babivuze mu kanya. Ndakeka ko biri politise cyane mu buryo budasobanutse ni politiki yayindi bazavuga ngo politiki ishaje kuko ikintu gikomeye cyane ni ukumva uburyo palais presidentielle ibirinzwe kuriya ikaba yategwa n'abantu runaka les individus baturutse muri Amerika baturutse Canada parce que twabonye mu kanya nibwo mbonye indi foto imwe y'undi musore berekanye ngo afite nationalité canadien passeport canadien noneho ubwo barashe amafoto agaragaza ko ari wa wundi wahoze avuga ariwe wari ubakuriye cyane ngo niba ariwe ucimanga niba ari cimanga bari kwerekana amafoto yiwe ko bamurashe kandi nani ko babyanditse abanyamakuru bamwe b'ibinyoma n'ubundi tuzi gusa amafoto yo arabigaragaza kubera ko uko yavugaga yambaye nani ko bamufotoye ari hasi keretse wenda niba ari teatre bakoze gusa yo kumufotora ajyamye hasi ariko dakeka ko babishyemo abandi bafashwe ni benshi cyane harimo n'umudamu numvise n'amajwi y'umudamu harira nawe yari arimo ubu biri kumugaragara noneho tugaruke kuri icyo cya kamere turabizi ko abadiaspora benshi ntabwo bamwiyumvamo bizaba teatre ya government niyo bagiye Kinshasa nako muri za Paris n'ahandi hanze nubwo yasohokana na perezida muzamwumva indirimbo bamuririmbira moyibi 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 so gukora iyo swandiza teatre babikora ariko bashaka kwelmina kamere nkuko nani Romata yarabivuze Tshisekedi iwe afite nani mwe iyo ahakora kandi inzira imwe yo kwelmina abandi baturutse mu zindi province kuko niba mwarakurikije ijambo ryiwe ejo bundi impamvu yatumye badakomeza gahunda bari bafite ngo nuko yasanze harimo sinzi niba ari muri orientale ngo tabantu yasanzemo kandi turabizi ko uko wenda iyo koalisiyo yabo yari imeze sinovuga ngo hari harimo n'abo banya orientale niyo mpamvu babasize ikindi wenda yashyize imbere aravuga ngo harimo abadamu ejo bari bafite inama ejo bagize inama iyo presidium yabo ikinshasa nayo ntacyo yatanze gusa basubiyemo bya bindi perezida yavuze aba arizo bashyira imbere noneho ngo bafata umwanzuro y'uko bari bugende bakamuhereza iyo raporo y'uko ibyo bakoze ari bya bindi so nta kintu na kimwe kirahinduka mu byo bumvikanye ni ukuvuga ngo ikibazo kiri aha ngaha ni uko ejo bavuye mu nama noneho iyi senariyo ikaba yakozwe uyu munsi yo gushaka kwelmina uwo Vitali Kamere no gutera aho ngaho kuri aho kuri assemble ikibazo icyo Romata nawe yarabashye nanjye pani ibazo ubu ese kubera iki batagiye kwa Mboso ese kubera iki batagiye kwa nani kwa Kabuya kubera iki batagiye ahandi akaba ari Kamere gusa bagiye gutera
nicyo kibazo kirimo ariko ubirebye neza ushize no muri logique niku yari yateguwe na government kuko nta buryo wambwira ukuntu hariya haba harizwe kuriya ngo babe bahingirana amamodoka babe bahingirana n'imbunda kandi utubunda bari bafite ritwa tundi nabanagari za AK-27 nta zindi nabonye sinabonye ibifaru sinabonye za mashini gani n'ibindi bari bafite ngo bakaba banetraliza abagard baraho ngaho nuko haba harizwe ngo bebe bakwinde so kubwanje nsoza jewe ni ku prepare nubwo yafubye nyine kubera ko kisekedi ko aragira ngo abaturage ba Kongo baracyari impumyi baracyari abantu batazi ubwenge mu buryo yakora ikintu ngo ntibamenye ukuri cyangwa ngo babe basobanukirwa ya niyo nani yanjye natanga murakoze okay aha wow tunanza kwiga sasa mu konsentrasiyo ya bie undi ninde uza gukurikira mutanga ijambo Godfather we mwibuke gukora kuri data muri Afurika tumenyeye ko bafata amaradiyo amatelevisiyo ni iki kibafashe wowe ugenda kuri pare kareka directement ukaca ugenda muri pare no ahubwo bashaka kwica kamere storage murata kumbwira nza guherera bashaka kwica kamere okay twagiye ariko visit Nyanza visit Nyanza fungura mike yawe ariko se mwimbere yo kumuzamura umuntu ntabwo muri background y'umuntu nkuru rwana baruje kuvuga iki muri conversation visit Nyanza fata ijambo nkuru ntabwo muzamura umuntu ngamaje kuri umuntu mugiye guha mike masengesho urahari ariko gabiro manzu fata ijambo before yuko muzamura abantu mugomba kumaza kumureba abantu abari kandi saza yari mugabo umugabo wa Kigeri bari gukurikiyeho urakoze cyane Godfather noneho yoko ko mbyumva imikino amico zibiri kinsha sane nishi ngo twabivuze kuva kare ibi barimo bavuga ngo bakoze ku deta ngo bateye muri capitale muri presidence ibyo ni ibintu ni imikino noneho biratandukanye urabona urugamba rwarabananiye ndetse bageze ku muso baratsinzwe barimo barashaka kuyobya abantu nose niyo umuntu uvuga ngo uyu munsi ngo Tshisekedi ngo yateye kuri residence ya nani ya kamere na Tshisekedi baratandukanye ese unyine umuntu nogenda agatakamo ngo you know what wateye kwa kamere ahubwo se wamuteye iyo wajya kumutera ahubwo nawe kuvuga ati yes so byose ikibazo ni uko nta wamuteye kamere na Tshisekedi ni umuntu umwe kandi ideoloji Tshisekedi akoresha niyo ya kamere n'ababitakwira bose ahubwo iyo muvuga ngo barashe kamere tukaba tuvuga ngo kamere yamurashe ariko wenda kugira icyo mvuga ariko igisubizo ni kimwe igisubizo kiki izo ni intambara urakoze cyane mugabo ni intambara kandi intambara ntizakemura bino bibazo ntabwo tuzongera kubona ibikinamico nk'izi ngizi z'ikinshasa dukeneye iwacu muri Kivu heza n'amazina yaho turafite si Kivu yiswe n'abazungu ninde uri kuvuga spesibara yihakinze Godfather Gabiro ndi kumva ibindi bintu Gabiro wari ukoze ku gitekerezo utanze nubwo njye ntari kukumva ni nko kuri gifi mugabo ijambo ni ryawe Gabiro yanshanze Gabiro ari kumvanga nawe murakoze cyane Godfather na Kingdom mwese ndabaramukije abari hano wa mugabo yapfuye icyo nashakaga kuvuga muranyumva turakumva komeza mugabo yes icyo nashakaga kuvuga nuko Godfather uko ni ukuri gifi icyo nashakaga kuvuga nuko abanyapolitiki bagira imikino myinshi murabyibuka neza ige Prigozhine yamanukaga akagenda ngo agiye Moscow ngo agiye kuvanaho ubutegetsi buhari yagiye ibirometero byinshi nkaho igihugu kitagira ingabo zikirinza
Icyo gihe byagaragaye ko ari agakino yari afitanye na Putin. Ibyo rero nk'uko na bagenzi banjye babivuze, biragoye cyane kugira ngo abantu bagende bajye kuri Palais du Peuple, kuri Palais du Peuple ngo akore ibyo bakora, hanyuma babikore mu buryo buboroheye. Njyewe icyo mbona nuko nk'uko mubizi abaruba ndetse n'abangala bahoze bahangana kuva kera kuri ku ngoma ya Mobutu, kuri regime ya Mobutu, abaruba n'abangala bahoze bahangana kuva kera. Noneho icyo gihe abaruba bari bamerewe nabi cyane ku ngoma ya Mobutu. Uyu munsi rero Tshisekedi ashobora gukina ako gakino kugira ngo ibe buke bisere, kugira ngo yikize abakeka bakomeye mu bangala bakomoka kuri epoke, kuri regime ya Mobutu. Nge nubwo buryo mbibonamo, noneho akariho ahera kugira ngo yikize aba Mobutiste. Murakoze. Okay. Next, abantu batamanitse amaboko n'abanyampereza n'ijambo. Godfa wampaye akantu gato. Ijambere, fata ijambo. Jye rero urabimbwiye bituma njya kwanariza ba bantu abafite nationalite ya Amerika barimo bavuga ngo nationalite ya Canada. Donc bya bintu Tshisekedi yahoraga ashinzwe n'amahanga ngo akorana n'Uburusiya n'Abasoviyete n'ibike. Uyu munsi bya bindi uhagarariye ubutasi bwa Amerika yaje akamubwira ati akabwira leta y'Kinshasa na Kigali ati mwumvikane bigendeye ku mahoro kugira gute. Uyu munsi havutse hagiye kuvuka ikindi kibazo kiri muri diplomasi cyo kwerekana abaturage be, ababwira ati nababwiye impamvu nshaka gukorana na bariya ko bariya abantu bananiye. Uyu munsi Abanyamerika nabo bari bube bari mu mwanya wo kwisobanura ukuntu umuturage wabo niyo yaba ari umukongomani ariko ufite nationalite ya Amerika. Kuko byitegereza ibi bintu ni ibintu byapanzwe, ibi bintu ni ibintu byapangwa mu ubwenge na ba bantu babo baba bakora lobbying. Kandi wigeze ubona mu gihe cyashize icyegeranyo cy'uko Blackwater ikorera mu ntuza muri Congo imaze igihe kinini, kandi iba no mu bajyanama ba Tshisekedi mu by'umutekano. Niba witegereje ibi bintu, ubu bigiye guhindura isura ku rwego tudashobora kwakiramo. Ni ukuvuga ngo bigihari ni kimwe, Tshisekedi n'ingabo ze, ubu Tshisekedi afite ububasha bwo gushyira igihugu mu bihe bidasanzwe. Apana bya yandi yari yaravuze ngo no rukivu ngo niyirimo ibihe bidasanzwe, akoherezayo abasirikare. Ubashobora gushyira igihugu cyose mu bihe bidasanzwe. Ikindi unarebye ibigenderwaho ngo umuntu avuge ngo ni kudeta yabaye, nge sindi mbona aho bagaragaje kudeta, ahubwo ushobora gusa ni nk'imyigaragambyo cyangwa ni abagizi ba nabi. Kuko perezida wa Haiti yatewe n'imitwe y'abacanshuro bakamwicira iwe, ibi bintu niko bimeze. Ngarutse no ku kindi, kuki bagiye kwa kamere ntibagire uwundi muntu bajyaho? Ni ikintu gihari. Ese kuki nta mirwano yabereye hariya kuri Palais des Nations ngo tubone igice gishyigikiye leta cyatakira bariya abantu hariya? Naho barimo baberekana babarasiye birebe, naho barimo bavuga ko ari hariya, nuko ari ingabo zidasanzwe zirinda Tshisekedi zatangiye guhiga bagizemo uruhare biri zigiye no gukurikizaho guhiga babafashije kwinjira mu gihugu, kwinjiza ibikoresho. Noneho ritekereza ukuntu umuntu ufite nationalite ya Amerika azana Kalachnikov hariya, imbunda idafite silansi, akaza yiyerekana mu maso. Bariya batipe bari ba abanyapolitike babakinishije agakino, ariko bigiye guhindura isura nini. Ariko ku ruhande rwa Tshisekedi ni inyungu ze pe, kuko abonye umwanya w'uko atagifite pressure y'intambara mu burasirazuba bwa Congo, ahubwo afite pressure ya sisiteme yasanzeho mu gihe cyashize yapfuye, n'ikimenyimenyi ni ideoloji yo ku bwa Mobutu yagarutse. Mbega agiye kumera nka Putin avuga ngo ni abanazi bashya, ngo arimo arajya kwirinda abanazi bashya muri Ukraine. Nabo bagiye kurwanya ideoloji ya Mobutu yagarutse, iraho irimo uvuga Zaire yari yarashyizweho n'abakoloni. Mbega ni ibintu binini. Urakoze cyane. Abizamuye ku rundi rwego nawe.
Kabisa, urakoze Rukaka. Mwaramutse mwiriwe. Yego yego. Murani baneza? Mwiriwe mwiriwe. Murani. Iwacu ni mwaramutse ariko nta kibazo abandi biriwe. Ariko ni Rukaka. Ofete. Rukaka nsanzwe. Ndago. Ngaho komeza ndagushaka iruhande. Et ça, au fait, le problème de Kirachi was a chavaye, ni problème ya famille politique et famille politique en gros, il y Kinshasa. Famille politique en gros, il y Kinshasa, nous mourons comme Bimu Yariko. One. Au fait, ni wabajvarimba, ou kobajvarimba, Mobutu Seko, nous gusuri Mukareva, Mobutu Mubukuri Tanzichi, Mori famille politique ya Congo na gouvernance, Murusang. Nubwo nawe yari mbi ariko par rapport y'ibyo Kabila aje azana cohesion nationale yari yarabuze kubwa Kabila kubwa Kisaketi we izari pire kurusha so si je sais pas si me comprenez donc yo famille politique kuri Kisaketi yaje ari mbi kurusha hari umuhungu wavuze ati yangoma iso yarwaniye ngo yatobotse utarwana bora so ni kivuga ngo ki rero uyu munsi yugiye kureba ukareba parkour ya Kamere yari muri ntuzi imwe mu murongo umwe na Kisegeti na Katumbi baje kwitandukanya na Fayulu wende baje kuzanya na Fayulu baza kwitandukanya na mateka twese tuzi nubwo rimwe na rimwe tuyaca ku ruhande bose buri munaza guca ku nzira ye ariko at the end ibyaje kurangira mu byukuri ya famille politique ya Kabila itanze ubutegetsi ibuhereza ku muntu bita incompetent irresponsable ari wowe uyu munsi president wa Republika ya Congo ya iharanira demokarasi ya Congo icyo ni ikibazo kirekire abantu badakunda kureba ngo ese kuki Kabila we yakoze biriya bintu ari naho agenda bakabihuriza na nanga wo watanze buri ubutegetsi wagize uruhare mu gutanga buri ubutegetsi niho famille politique wenda kubagenerwa bikorwa ba execution bo muri Congo niho bahera babivuga ati kuki wakoze ibi ngibi ariko ngo ça importe pe rero ni tujya kumanuka hepfo urasanga uwo bita Kisekete uyu munsi yaragiye agafata uriya Bemba il était trop loin y'ubuzima bwa Congo nk'umuntu afunze iyo myaka nubwo yaje kuba umwera ariko iramye ntago bajya gufunga umuntu gutya kenyeye imyaka 10 ngo ishire akazaze muri Congo yareproshwaga ibintu byinshi cyane byo kuba yarakoze ubwicanyi cyane cyane muri est cy'amajyaruguru muri za Kisangani muri ho oriental na za Equateur bishyiraho no muri South Africa ibyo bazo byose byari bizwa ku ngumani isansuvyane barabizi neza dede urafata Kamere n'umuntu ugenda ahindagurika muri politique c'est un camelo politicien n'umuntu ahindagurika agenda nahashaka nubwo bako ngumani bose izo adopte cela bose barahindagurika babarukwe bose bari muri FCC kwa Kabila ariko niba RSS ka je suis pas si je me comprends pas abo ngabo bose banye bahindukana barabajire pa luku muri kajire pa rukavuga ati umuntu uza akamara ise imyaka nini ataramushingura ariko uyu munsi c'est un allié très proche wande wa Kisekete ni nawe umujya ari mu bajyana n'amabakuru arimo nababitakwira so rero uwo Kamere yari umuntu uhindagurika wagaragaraga ko namu byukuri ntacyo ashoboye usibye kurya imitsi y'igihugu Nikimenyi, c'est bien lui qui a été incarcéré à la Fungwa, à la Mujura, à la Mujura. So, il y a un peu de symbole. D'ailleurs, il y a un peu de l'Assemblée nationale, il y a un peu de côté ouest du Congo, il y a un peu de l'Assemblée nationale, il y a un peu de l'Est, et je vous dis, je vous dis, je vous dis, le président de l'Assemblée nationale, il y a haza bahatiru kwebo nanuza na Kamere finalement Kamere yagomba guko umuntu ufite imbaraga zo za conviction zo gukonveka abantu ari naho haje guturuka kutumvikana ari naho mu byukuri ku bantu babonye tweets ejo z'abantu bamwe na bamwe baba ko ejo kuwa mbere kuri ntuza kuri Gabi hari ntuza hari myigaragambye batabaga bukongomani barasufura Le kino mwabonye wo bitama genocide c'est bien elle qui est au tête de là na ari ko ari mu bamobilisateur aba mugira ngo mwabibonye Kamere rero ejo bari mu nama na ntuza na famille politique ya Kisekedi na IDPS Kamere ntago yarariyo
baragiye baramubwiye ati no icyavuyemo nuko yavuze ngo yaranditse ngo je peux dissoudre a mu gihe cyose nshaka iyo anuma ino assemblée nationale haka nkabohereza mu matora mu yandi matora byavuga kigire uwabibonye wese arizavuga ati ah muri Kongo hari ikibazo gikomeye aha niho bahise basubika iriya famille politique cyangwa byo gutangaza iriya biro politique ya assemblée nationale aravuga ati ngiyewe nshobora kuyisesa kandi bifite uburenganzira n'ubushobozi bwo kuyisesa none nkabohereza amatora mu yandi matora bundi bushyashya so icyo ngicyo ni kigaragara ko politiki yari yapfuye hariya rero kamere nk'umuntu watowe agatorwa na ya FCC ntabwo uyu munsi kano kanya irepure yo kuba yarerashe yarekura bura butegetsi buraryoha murabizi ni $300,000 za buri kwezi n'andi yiba ku ruhande ni menshi ikindi ugasanga noneho barabambose bagati mboso ni gute abantu bo muri ST bagiye kutuganza nibibazo biri guterwa n'abantu bantu bose bavuye muri ST ntabwo batwumva nubwo kamere yagenda kigira gute na barabarukonde ntabwo babumva rero muri West mu magambo make ntizinyo magambo nukwerekana ko muri Katanga bafite ikibazo cyuko bafashe Katumbi bakamujugunyonyo iyo ari abapolitisi ni ikibazo ari abasirikare bose nta ukigira ijambo hara muri guverinoma ya Kabila pardon ya Kisegeti nujya muri ho uwele cyangwa muri province orientale urasanga nubwo abantu babyinyora cyane afite ijambo ni iwabo ni mu rugo iwabo ariko bose babataye hanze barabajyana barabamwamba bavuyeyo nujya muri parti sud muri Kasai mbose yagiye ku ruhande nawe ntabwo abyishimira nujya muri cote est baravuga ngo barakubajyanayo ntabwo nabo bamaze imyaka myinshi mu ntambara mu munsi iri soufre beaucoup so iyo niyo niyo bituma rero bari abantu bagiye bakajya hariya ubwo tubuzima burahenze gusa cyo tujye kureba nuko rero ngo amahanga arabifataho iki nubwo ari yabiri inyuma twebwe nk'abakongomani noneho turafatiye conclusion ku kigaragara ko twabwiye abantu ikibazo atari Kongo ikibazo ari Kisegeti na famille politique ye twe turabyifata mute nk'abaturage ese abakongomani bari bakimwicayo bose ese bo ntiyaba kigeze ngo noneho babone ko ikibazo atari igihugu ikibazo ari umuntu umwe witwa Kisegeti n'ibisambo muri ku ruhande murakoze urakoze cyane noneho murebe ukuntu abakongomani bagera swing zabo ni ukuvuga ngo murebe kuri iyo foto tugizaho hejuru Christian Maranga yafashe umuhungu we amushyira muri advance pata murebe kuri iyo foto ise bamwishe umuhungu bamufata amateko mukomeze mutange ibitekerezo ndakomeza kubaha amakuru ngiye nkoze amafoto ese umuhungu we ni wawe ndusa n'abazungu ariwo bari gushaka ngo ni umuzungu iyi foto nayishyizeho oya harimo umuzungu ariko mbwiye iyi foto nyishyizeho umuhungu we ise ni uwo nguwo bishe hanyuma umuhungu nguwo uwo muhungu we muri video yambaye noire niwe afite idrapo y'abanyamerika yashatse guhisha isura ifoto nayishyizeho afite nasiyonalite y'abanyamerika bamurunga muri amerika abantu ni abakomedi pe icyo bari bateguye icyo rwose ntakiriho n'imikino basiga nimba ari uko munasuzugura nubwo basuzugura abantu bangahe umwana isajya atwara umwana we bakifotoza ariya ngo bagiye gufata leta abantu baraza kumenya umukino aho nabereye sindabona abanyamoko uko bateye kabisa umuryango wose awumariye mu munsi umwe urashirira mu munsi umwe gusa ngo ugiye kubohora baravuzwe barajya kuri space bavugwe ariko bavuzwe nabi bahite barangira ngaho ninde wakurikiraga Godfather ninde wakurikiraga ko mbona ntawamanitse ikiganza ni rumata ibintu byanjyohe nabirabye kuva bitangura babivuga franchement inkuru zo muri Congo ziranjyohe ariko mva nkubwiye nawe mutabyemera mwe muraza kuraba kamere baraza imurundeko uri ya mutipe ntabwo bamushaka kuriya kuntu bamufunze akagaruka akagumahoze biriya bintu harimo ibifungo kandi ibintu yemeranye na Tshisekedi d'abord yamubeshe ngo azoma pouvoir ntayo yamuhaye none bagiye gushaka kuba perezida wa asambure induru ziri kuba antuka uko biri kose uriya mutipe yapfuye mbona bavuze ngo yapfuye ariko kamere abantu mwaza kurayikurikirana no munsi ngo bagiye kuba wakwaba inama inyuma ngo hasohoke itangaze reka turabe iyo bije iyo nama yabaye ejo rumata iyo nama yabaye ejo nibwo bakoze inama
ariko kindi nako kindi kintu ifo savoir namba nabo namba ari byo bashatse gukora ku date twemeranye yuko kishasa cinq coque vide nukuri nta abantu bashaka kwinjira muri muri asaba bashaka kwinjira muri parena paradura na so so president baba oya ni muri parema ni muri parema ah eh niba bafate nta security hari nta security hari vraiment inzego za leta kazinjira gutyo facilement ariko rero abo bantu barazi uko abantu bose bafata ku data par la television cyangwa radio kuba nabatagiye je me demande pourquoi kwa cyungira ngo barabije babitsiye iki normal abantu bakubica bari kubafata hama ntibabice kuko urumva kuba afite nationalité américaine na canadienne bahita basubiza ibihugu byabo kuko kirazira abantu ntabwo bicwa nabo bafashe batabasubiza inyuma ntabwo babakubiye Rumaka nawe no reba neza ni nka batatu cyangwa abane baguye hanze abari inyuma biyambariye kamandiri baje nk'iyi ntabwo baze aho bajya vana abo rero baza yewe yewe ndabona yewe ndabona agomba gukora agatsiko k'aba k'aba diaspora havamo rimwe bamwe yemeje mu gatsiko tutahe ko sinumva ukuntu abantu bashobora kuza kuriya service ya rasema ntibimenye cyangwa service ya rasema yabimenye ariko ati mubareke bagere hariya twe tubafatira hariya bigaragaye ko ari abantu bo hanze bahita babishyira ku muntu